muze tuganire ku mavubi n'impamvu turi kubona atsinda. Umutoza dufite yitwa Frank Tolsten Spittler. Uyu mugabo w'umudage afite uburyo ateye nk'umuntu. Ikintu abakinnyi bakubwira bose bahurizaho ni umugabo ugendera ku byo bita le principe cyangwa se principles. Agira amahame. Muri ayo mahame hari n'ibintu bitatu bimuranga mu kazi ke. Ikintu cya mbere Axel turagenda dufatanya ni umugabo uri très pédagogique. No kuvuga ngo pédagogique no kuvuga ngo ni umuntu ukunda kwigisha kandi akagira nyine nawo n'ibyo yibandaho mu gutanga ayo masomo. Yego. Ndumva ari cyo ni cyambere. Yego. Yego, ukunda kwigisha ni nk'umwarimu kuko abaye muri formation z'abana cyane. Icya kabiri ni umugabo ukubwira ngo ukore ibyo twavuganye. Mu yandi magambo, we wishaka gukina umupira cyane uri free wisanzuye ikintu ibyo ushaka, hari ibyo nashushanyije, hari tactique zo kumona ibintu, hari uko mbyumva, hari uko nabitekereje. Nutabikora rwose no mu kibuga wavamo no mu minota ya mbere, ndaza kubahereza ingero zifatika z'uburyo ateye gutyo nyine umuntu w'amahame. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu ni umugabo utinda cyane ku kintu kijyanye na discipline y'abakinnyi. Donc uko umukinnyi twa even nibi twita ngo ni body languages, uko uvuga, witwara, kokoresha amaboko majeste y'abakubwira ikintu abitindaho. Nyemerera mbyinjemo muri ubu buryo. Impamvu ari très pédagogique nicyo cya mbere navuze. Ni umuntu buri gihe wigisha abakinnyi bacu kwirinda ikintu cyitwa kick and rush. Ni jambo koresha, iyo ni highlight. Numujya mu myitozo y'amavubi ngo akunda kuvuga ibintu bivuga ngo don't do that, I don't want the kick and rush football. Ngo ntabwo abikunda kick and rush. Axel twihuta no kuvuga ngo ibintu bisa nkaho uri precipitate nyine ibintu byo guhuza byo kwihuta gukora ibintu hubutse urumva wihuta uhuza kuri kafara. Arababwira ngo mutuze, keep the ball, mubanze mugumana umupira mutuze, mugira confidence dupasanye. Ni nayo mpamvu ubona n'igitego cya mbere cyacu twatsinze ku munsi w'ejo, baro bayubakiye guhera muri defense, passe muri defense, passe ku ruhande, passe kuri muhire Kevin, abona kurekura baro nenda ariko babanje gukora akantu ko kubakamo gake gake. Ntakunda kick and rush gikubite tukijugunye twiruke twihuta. Tuza akunda kwasubiramo ijambo don't do the kick and rush football. Ari nayo mpamvu kugira ngo dukomeze tugenda tunganirana, ari no mpamvu za overlap kwa kuzamuka kwa Mborenga buri kaya afata umupira kirukanka utayimubonaho. Ni nayo mpamvu zarebe mangwe ni muri bwe bimikinire akina buri gihe akata umupira agaruka hagati kugaruka hagati kwa kugira ngo ushaka ba mediateri ntabwo ushaka ko ujugunya imipira. Nibura aho tujugunya imipira uzarebe mu ba defenseur ufite kuko ni nayo karita afite ni uwitwa Mutsinzi Ange. Nabwo baro aransa ni kwa kundi Jiribere umutoza burabira ni tactique. Jiribere arihuta twebwe baro ya mbere manzara umuzama yahe manzi manza ya mukini hagati uhagati kuko opponent muri umugongo akugore Mutsinzi Ange. Izo passe eshatu dukoze uwitwa Jiribere yamaze kubona nkaho kuko ikipe twabaye turi kuyizana. Jiribere yabonye umwanya noneho we Mutsinzi Ange wemere kuba waransa ndagira mu style of play. Exactly. Ndaza kukuransa neza cyane. Yarore yarorenzo ndaza kwigukorera ndi kibazo. Ndaza kugera mu buryo bw'imikinire ndakuranza. Turacyari ku mutoza wanga. Reka tugume ku mutoza gato. Niyo mpamvu tubona mu myitozo abakibigisha amapireri gufunga umupira kutera. Arabizi ko benshi ntago babonye izo basic skills zihagije, twatangiye tubikritika ariko nyine asanga ni ibintu bakeneye arabibigisha. Ibyo bitama drills yataka uburyo bwo kwataka ni ibintu agenda yigisha biri muri icyo kiri kuba ari nk'umwarimu. Icya kabiri navuze ngo ni umuntu utajya wihanganira kuba wakina ibintu byawe ugakora ibyo mutumvikanye. Urugero rufatika ku mukino wa Botswana n'Amavubi, ku munota wa 30 tunganya ubusa ku busa, yakuyemo abakinnyi babiri, yakuyemo abakinnyi aribo Rage Byiringiro ku munota wa 30 arongera kuramo Rubanguka Steven wa 33 kwa 33 yari abakuyemo. Uzi icyo yabikoreye? Nti muri gukina ibyo nababwiye, nubwo ari umukino wa gicuti
ariko ndashaka ko wowe banzu nyumve ndi umwarimu kintu ibyo nakwigishije mu kubakuramo sinshaka gutinda rwa rugero ndahitanye ku nyungu ya gatatu ya discipline noneho wumve discipline uburyo ayifata ayitindaho abakuramo rage yarira mase nyina na kamaboko bimwe by'abakinyi minota 33 nkuramo gutega ibintu nk'ibyo na half time itarangiye kuniyo iyo image gusa muri 18 ntago match kurikiye rage yararimo ariho wabwira dushaka gikangira kubwira impamvu rage ejo atagaragara naye nabiguteguje nwango ukira manta bikabije match kurikiyeho urarya bench discipline mu ndege wa mugari w'abanyarwanda kare nuvuga ngo ubwo yarahari ibintu bibiri yagize kitwa discipline tactique nuvuga ngo kudakurikiza ibyo umutoza yagusabye mu kibuga hanyuma ukuwemo kukutakurikiza ibyo umutoza yagusabye ugeze no hanze ushatse kumwereka ko wowe ni wowe wiyobora mu kibuga ikintu nuvuga ngo buraye hanwe ibihano ariko rubanguka Steven yamukuyemo umusore araza aramuramutsa aragenda ricara ratuza ngo bageze muri dressing room aramwambira ngo tie très professionnel Ariko nago nuko turova ku mutoza no bijyanirane kuki ikipe ye turimo kubona idahindagurika yego mu mikino hafi iyo ine yose yamaze gukina nibyo twihute biranasa na case iri kuri Rafael York Rafael York abantu bari bazima batari guhamagarwa umutoza afite amakuru ikora ya Rafael York ni umuntu ufite akantu ko kuba isolated buri yaje mu mavubi muzi ya case yanasugira avuga nimero 16 ndayambara sugira ati yari yange dore nuko ntari marushize yinsubize York akayimwima York buri ngo abasaba kurara wenyine ni umuntu nyine ushaka kuba treated mu buryo bwihariye umutoza ngo akimubwira ibyo binaravuze ati mwe mumwihoreye ndashaka umuntu uza kumpa ibisubizo ariko yiteguye no kubana nabandi neza ati ndacyana kugira ngo discipline so ibyo iyo ngiye ngo ndayishoje ukambaza uti rero kuki adahindura equipe equipe ke dahinduka ku munsi wejo twagize ikiganiro kiza n'umuvandimwe Lorenzo turi gutinda kuri igitego na shooting inde wakina nabandi bakinyi tuvuga wenda harabaye gahaye umwanya nibiki uyu mutoza arakubwira ngo nta group nimwe igibaho ngo itsinde idafite ikintu cyo kumenyerana arabanza kibaza kuri yo principe yuko equipe igomba gukina n'imikino myinshi niyo mpamvu abakinnyi be nyine babandi ubona beza abahozamo akubwira gutya ku bakinnyi ubundi ngo kiza yarebye imikino ya Carlos uko yakinaga ikintu cy'ambere gishimishije yaravuze ngo byibura mfitaho nafatira nkagira ikitwa continuity uyu mutoza uko yatozaga ni byiza mu kubishima ureba abakinnyi Carlos yakoreshaga nawe kenshi abeza be n'undi nawe nibakoresha dore rero kunywa bitekereza arakubwira ngo impamvu ntiyaje yashyizemo umuzamu Maxime mugaragaraza kumugarukaho yego yaravuze ngo maze kugerageza fiacre ntaratsindwa n'umuzamu mwiza ariko uyu mwana nawe n'umuzamu muhanga mugaragaraza ko da profile ye rero reka muhindure nawe mugerageze muri no match ndebe kugira ngo ngire abazamu babiri beza bakompeta ubundi logique ku bazamu ubwo nagiye mu bakinnyi arakubwira ngo abazamu banje bombi bagomba kuva hanze niyo mpamvu atari guhamagara Olivier kuko aravuga ngo Olivier ni mukuru barabwiye ngo atangiye gukina 12 ku rwego rwo hejuru avuga ngo umuntu arakuze therefore simukeneye kuko nkeneye grupe y'abakinnyi bato none uko ari n'umutoza wa cane akaba mu muzamu wanjye wa gatatu agomba kuba ari umunyarwanda niyo mpamvu haza mu muzamu musanze akanavuga atari ko muri preselection b'abakinnyi kuba ari kuza ari 30 na ngomba gushyira umuntu uri muzamu wa kane na ukina imbere mu gihugu urimo arabyumva nuko tekereza abazamu akavuga ngo simfa kubahindura ureba abazamu ko agiye abahamagara muri match nkenye kuva yaza ntabahindura kwa defense arakubwira ngo hari aba central defender batatu nubakiyeho uwa mbere ni Manzi na Ange kubera iki aravuga ngo ni beza ku mupira ku kirenge bashobora gukina umupira bimwe bya build up ikindi banamaranye igihe bakinanye muri rero bakinana muri APR bamaranye igihe mu mavubi partnership nziza undi wa gatatu wamaze kumukonvenka bamwita Clément Clément kuri match ya Botswana yamuhaye iminota yaravuze ngo afite igihagararo kiza nawe ni umukinnyi ushobora gukina umupira ku kirenge uruhande rw'ibumoso abana bavuga Christian Bugingonde aravuga ngo Mangwende impamvu ari ugomba gukina nta muhindura nuko ari uma balance iburyo ibumoso arazamuka agasatira akanagaruka kugarira akabikora byombi kandi neza atarika abandi yabo Bugingo na Christian ni beza cyane dusatira ariko si beza cyane twugarira umwanya w'iburyo amaze kubwira federasiyo ko ari umwanya uri mu cyo bita red ngo ni ibara ritukura hakaba ibara ry'umuhondo n'ibara ry'icyatsi mu mupira wavuga ngo ufite ibara ry'icyatsi uvuga ngo uwo mwanya fita ibisubizo
ko mizama barako afite icyatsi sebo ibara ry'umuntu uvuga ngo mfite abakinyi yego ariko mbonye undi byaba ari sawa ariko umutuku ni ibara risobanura ariko hari danger abati mfite umukinyi umwe wenyine twa ombolenga fitina sero mugasubiye hasi defo mbonye umukinyi undi kuri kabiri ukomeye niyo yabaturutse hanze byamfasha icyo abivugira nuko ngo aramutse agize ikibazo kuri kabiri yashyira mu central defender aho hantu nuko bitekereza abantu baribaza ngo kuca dahindura mediane nk'ubu ngubu yatangiye kwintroduza rubanguka cyane arwa ngo rubanguka afite ikintu kitwa discipline tactique n'umukinyi wakuriye mu mupira w'abanyaburayi donc kiriya kiziga cy'igiserikare cyo hagati mu kibuga ntaje kirenga arabimukundira kuba byumva kapiteni Jihad arakubwira ngo na mbere yuko abumukinyi n'umurida Jihad avuga neza igifaransa akavuga neza icyongereza ntagira amagambo menshi ariko ngo ijambo rimusohoka mu kanwa riba rifite uburemere bupeza ikintu mu bwonko bw'abakinnyi baramwubaha cyane akavuga ngo ni umuntu uzi guhererekanya umupira n'abandi aravuga ngo niwe mukinnyi uto mu mavubu ugira passing accuracy kurusha abandi passing accuracy ni iki bampaye umupira ndawufunze ndawutanze ese ugeze ku muntu ese nge nahagaze neza ntibawunkuyeho nawufunze ndawutanga imipira ibyo arabimukundira cyane akanamukundira ko umunana mukinisha agaruka gufasha nimero gatandatu ariko akananyuzamo akanamushotera nk'icyari gitego atsinze ku munsi w'ejo turaza kubijyamo umukinnyi twa muherekeve yaravuze ngo he has that mobility that I like n'umukinnyi ubuja kurusha abandi bose bigenda gute ikipe y'amavubi yatatswe donc ikipe igiye kutwataka iheri inyuma muri defense ya mupira dufite